mu gihugu cya Tanzania hari umusore w'imyaka 28 utangaje cyane. Numwe mu bantu baribari cyane ku isi yose. Uyu musore ni muremure mu buryo budasanzwe mu bintu bisanzwe dukoresha we nta na kimwe akoresha. Imiryango isanzwe y'inzu tunyuramo kumubera migufi cyane. Kwinjira mu muryango w'imodoka nk'abandi we ntibimukundira. Ntabakwirirwa avuga iby'intebe kubera ko n'umuntu muzima. Muremure mukuru umwegereye ahita ahinduka agahinja imbere ye. Uri kwibaza ngo uyu n'umuntu ki? Byamugendekeye bite ngo areshya atya? Kuki ntawe umuvuga mu bandi baribari bazwi? Ubwo nari ndi mu gihugu cya Tanzania, abantu bakomezaga kumbwira inkuru idasanzwe y'umusore ukiri muto utuye mu mujyi wa Dar es Salaam, bakambwira ko ari umwe mu barebare bariho muri iki kinyejana. Iyi nkuru yarantangaje mpita ngira icyifuzo cyo kuzahura nawe imbona nkubone. Ngicyo icyatumye mfata rutema ikirere nerekeza mu mujyi wa Dar es Salaam. Tanzania ni igihugu kiri mu burasirazuba bwa Afurika, kikaba kizwi cyane mu bukerarugendo kubera ibyiza nyaburanga bireshya abarebyi. Aha niho Julius abandi bita ikimanuka atuye, umwe mu bantu barebare ku isi. Kwa majina naitwa Julius Charles. Nitwa Julius Charles, mfite imyaka 28, ndi wa kabiri mu muryango w'abana barindwi. Kubangana gutya ntibyatewe n'uburwayi ubwo ari bwo bwose, kuko hari abakeka ko mfite ibibyimba mu mutwe. Nanjye nagiye kubona mbona nsumba aba bose. Uyo mtu unamubonaje? Nakwambia hivi, hata nifumane na mke wangu mimi namwachia tu. Anambia chukua mke na nyumba hiyo naondoka. Julius ingagari ahamya ko agikomeza gukura aba muremure kurushaho, namwe murabibona ko akiri muto. Julius ahamya ko akwiye gushyirwa mu gitabo cy'abanyaduhigo Guinness Book of Record nk'umuntu muremure cyane ku isi. Ushingiye ku myaka afite, kugeza ubu apima metero 2 na santimetero 60, byasaba kugerekeranya abantu babiri ngo nibura barishye nawe. Julius ni munini kuva ku ijwi, inkweto yambara ni nini cyane. Kubona imyenda yo kwambara bisaba kuyitumiza mu mahanga kubera ingano ye idasanzwe. Twamubajije ahagurira imyenda ye, adusubiza ko ayikura ku mudozi w'umuhanga uba mu gihugu cya Suwede. Yongeraho ko bitoroshye kubona imyenda imukwira muri Afurika. Ku rundi ruhande, Julius ntiyishimiye umubiri we kubera ko rimwe na rimwe ahubwo abantu bamwendereza kubera uburebure bwe. Ubu burebure bwe bwabaye intambamyi ikomeye mu nzozi ze yari afite zo kwiga akaminuza. Julius yavutse mu buryo budasanzwe, yavutse apima ibiro 22. Yego, wabyumvise neza rwose, ibiro 22. Yagize imikurire idasanzwe mu buryo budasanzwe, yakwije imyaka 10 asumba buri muntu, haba inshuti ze ndetse utaritse n'ababyeyi be. Sababu wanafunzi waliponiona wote walitoka nje kukimbia kuja kunishangaa. Gukura vuba kwanjye kwankuriye akaga, cyane cyane igihe nari nkiri mu ishuri. Muri icyo gihe nari ndi kuba muremure cyane, byamviriyemo kuva mu ishuri kubera ko nari narabaye iciro ry'umugani mu kigo cyose. Aho najyaga kwiga hose wasangaga bagenzi banjye bandangarira cyane, bikabaviramo kudakurikira mu ishuri. Ibyo byatumye ibigo byose nagerageje kujyaho binyanga, binyita ikirangaza. Uko akura buri munsi niko ibintu bigenda birushaho kumukomerera, kuko kugeza ubu nta nshuti ya bugufi agira. Impamvu y'ibi byose nayo si yindi, nimwe yatumye ava mu ishuri imburagihe, ya yindi ituma atabasha kwinjira mu modoka nk'abandi. Birasa n'ibidashoboka kuri Julius kubona akazi, umukunzi cyangwa se nibura inshuti. Julius nta gitanda ashobora gukwiraho kira, nta bitaro byaho byakwemera kumumarana iminsi irenze 5 kubera indeshyo ye idasanzwe. Ababyeyi be bagerageje ibishoboka byose ngo bahagarike ikura rye, ariko biranga bifata ubusa. Ku rundi ruhande nanone, Julius ntababajwe nuko aremye namba.
aho gufata umubiri we nk'umuvumo watekereza ko ahubwo ari umugisha kubera ko amaze gutembera ibihugu bitandukanye kubona mu buryo bworoshye ikipe basket muri Amerika amaze guhura n'ibyamamare bitagira ingano yabonye inshuti zitari nke mu mahanga. Ubu ndashima Imana cyane kubera imbuga nkoranyambaga. Abanyamahanga barambonye barankunda baza kundeba banjyana muri Amerika gukina basket kubera uburebure bwanjye. Ndaciye ibintu ku ruhande nkunda Amerika cyane kubera ko bakira neza abantu bameze nkanjye bikaba akarusho muri siporo. Ibintu mbere byari bigoye cyane kuri jye ariko aho imbuga nkoranyambaga ziziye abantu baramenye kuva ubwo uburebure bwanjye ntibwongeye kuba ikigeragezo ahubwo bwambereye amahirwe. Kugeza ubu namamariza amakampani menshi atandukanye. Ikindi ni uko nakiri umukinnyi wa basket kuko ubu nsigaye ndi n'umukinnyi karundura wa za sinema. Hey, kugeza ubu Julius afite inshuti amagana n'amagana. Icyo wamenya ni uko ubu iyo yuriye indege agenda yicaye muri business class cyane ko adashobora gukwirwa mu myanya isanzwe iyo mu ndege. Julius ufite umubiri mugari afite n'umutima mugari akunda abantu cyane agasabana. Iyo muri kumwe ushobora kwicwa no guseka. Yaduhamirije ko uko ubuzima bwakomera kose ko iyo wihaye amahoro ushobora kukubera umugisha. Iyi ni inkuru ya Francis Robert Jacob umunyamakuru wa Freemax TV ukorera muri Tanzania mu ijwi rya Ngabo Jean Pasteur. Mwakoze kudukurikira.